ubwo kuri YouTube channel niho hari buca ubutumwa bwose bugufiya cyane cyane ku bantu bafite smartphone abace kuri WhatsApp ntabwo turi busome Fine FM ale Hello wi mwaramutse neza mwaramutse amazina yawe urahagana hehe nitwa Dushimana Cedric Cedric urahagana hehe ere kumunyimbo mita tonton kumunyimbo rwamagana na mahoro na mahoro urakoze cyane Hello Fine FM Fine FM ale Hello Fine FM Mr. Tonto waramutse Mwaramutse neza Yego Umanchaka kwivuga amazina Yego urahagana he nde tuvugana Ishorongi Kanyinya Ishorongi Kanyinya Aha mumeze neza Ishorongi Kanyinya Eh neza Ibintu na mahoro Ibintu na mahoro ahubwo ejo nakurikiranye kiriya kiganiro ya mukobwa hari ubwo yigeze asezerana n'uri ya muso yivanga mutungo Oya ahubwo afite umugabo afite umugabo we uri nukuvuga ngo uri ya mukobwa afite we umugabo wundi basezeranye ariko makuru yandi namaze kumenya yuri ya mukobwa Francine kandi nabwiwe n'inshuti za hafi cyane zuri ya Rukundo Janvier nuko umuryango we wa Rukundo Janvier ngari bo banze umukobwa ngo baravuga ngo bya bindi bijyanye namoko bijyanye n'ibintu bijyanye n'imitungo ibintu bijyanye no kuraguza ukuntu ngo kwa runaka bararaguza nushaka ibintu nk'ibyo ngibyo birimo ejo hari umukunzi hari umushuti wa Janvier uri ya Rukundo wampaye makuru yose ati kugira ngo uriya mukobwa abenge uriya muhungu byatewe n'uko iwabo muhungu ngo bavuze ngo nushaka uriya mukobwa okay so gusagiye kukereka kamonyi hello Fine FM Hello muzato aze gezetifu umurenge wa Nyamiyaga Yego ikibazo cy'abana kwa gatanu duba n'ikibazo turi abashoferi bakoreranya mu muno muhanda Yego abana bakora siporo guturuka kuri GS Ruyumba Okay uraza kwandika kuri WhatsApp yacu tuzi kwikubwira Hello Fine FM Fine FM alo Mwaramutse neza Mr. Tonto Mwaramutse neza na mahoro Igahengeri rwamagana na mahoro ikaze mu kiganiro cyacu nyamugari hano urakoze cyane uwa nyuma Hello Fine FM Fine FM alo uyu nago yamenye ko twamwakiriye ubwo turakira undi wa nyuma wenyine kuko dusigaje iminota ibiri yonyine tugahita dutangira ikiganiro kuri YouTube channel ndi kubona abantu bamaze kugeraho ubwo rero mu kanya abandi ku butumwa mugira vuba mu bwandike kugira ngo duhite dutangira ikiganiro Fine FM alo Fine FM alo uri mwaramutse neza Bejimana mwenge wa mwurire mwurire muri Rwamagana mumeze neza cyane tubahaye ikaze urakoze cyane natwe turabakunda Okay abo kuri telefone twabavuyeho kuri YouTube channel niho twagiye ubutumwa abgaje ati yitwa ngira nsanga James ati Mr. Tonton James irwimwavu kayonze nguhaye ikaze mu kiganiro biravugwa manzi Aimable ati hey Mr. Tonton tuguhaye ikaze ariko Tonton wazagaruye yananga ya kera ko yabikoraga iri yananga yari sawa aravuga background y'ikiganiro ariko abatekinisiye bacu turaza kubabaza aho iyo nanga yagiye mukanyirigira Sorange ati monige Mr. Tonton tuguhaye ikaze mu kiganiro biravugwa kivugira abaturage turagukunda cyane imana iguha umugisha nshuti yacu urakoze cyane undi ku bundi butumwa aha ni bwinshi cyane kuri YouTube channel mukundwa Samson ati kaze umubyeyi wacu ati ni Samson ibatsinda ndagukurikiye cyane live kuri YouTube channel hatanga imana Eraste ati mwaramutse neza Mr. Tonto ati ikaze abanyonzi bakorera hano ku murindi ku isoko turabakurikiye gatanu kuri gatanu nitwa Eraste w'u Rwanda ndi umwe mu banyonzi bakorera hano ku murindi ku isoko turakwemera cyane nanjye ndabakunda cyane niyigaba Osman
ati ikaze Mr. Tonto ati turagushimira cyane mu ruhare ugira rwo kurwanya ruswa na karengane amulani ati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ati nshuti yacu dukunda cyane Mr. Tonto ni amulani guturuka Remera Rukoma ubu nibereye hano Kicukiro ikaze mu kigano cyacu cyo kubaka urwatubyaye Patrick Mazimaga ati Mr. Tonto mwaramutse ni Patrick mu murenge wa Mutete mu kagari ka Kabeza mu mudugudu wa Kagarama turagukurikiye tugwaye ikaze mu kiganiro aba Mutete hariya mu majyaruguru mu gicumbi nizere ko mumeze neza ubutumwa ko bari gusimbagurika uwi Mutete Patrick Habimana James ati mwaramutse neza Mr. Tonto ni James mu murenge wa Musaza tubahaye ikaze muri biravugwa me uyitwa menya nibi nus ati nitwa ndi mu bakunzi Claude imasaka tugwaye ikaze Josiane twambazimana waramutse neza Mr. Tonto igitondo cyiza cyo mugisha tugwaye ikaze mu kiganiro tuguteze amatwi ni Josiane ndekakiro amulane ubutumwa bwa uri kwandika kabiri uri kwandika kabiri nize imana Ari Tonto tugwaye ikaze hano imasaka hatanga imana Eraste ati Mr. Tonto nago uri ntabwo uri umunyamakuru ahubwo uri umwarimu nitwa Eraste ndu umunyonzi ukorera hano ku murindi ku isoko turabakurikiye ndagiwe nayo inosa igitondo cyiza Tonto ikaze turagukurikiye ndi kubwa yo Fraud One turi kuri YouTube channel niho muri bucishe message zanyu abantu bari kwandika kuri WhatsApp nta butumwa turi busome bwa WhatsApp kujya urajya kuri YouTube channel niho butumwa niko gahunda za Fine FM ziteye kuva uyu munsi uzajya ujya kuri YouTube channel urandika Fine TV Rwanda Fine TV Rwanda niho butumwa uzajya ubucisha ubanze kuri subscribe ubundi tugendane neza ndi kubwaje Fraud One bugesera ruha ati twakwakiriye neza undi ushimira imana Theodorphe ati ikaze ni Theodorphe mu bugesera ngeroka undi ati Tonto turagukurikiye ni Elia Kabuga turakumva neza undi ati mwandike Mr. Tonto ni Iradukunda David ikanombe mu busanza ati radari tuguteze yombe undi ati Tonto waramutse ni Jean Pierre Runda utubwire wa mudamu wejo uko imeze ko yabonanye na meya undi ati Anatole ati mu mudugudu wa Kanyinya akagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo karara gakora 24 kuri 28 bikaba bivugwa ko aka kabari nyirako abangamiye abaturage baturanye nako ndetse ko ngo banagakubitiramo abaje kuhanywera ndetse biranavugwa ko kuri iki cyumweru saa 9 z'ijoro hakubitwe abantu none abaturage bari kuvuga ko ngo bibarambiye uburyo ubuyobozi bw'ibanze bukingira uyu kamanzi ikibaba bakibaza nimba ari hejuru y'amategeko Magnifi dukurire amafoto yako kabari ako kabari ikari hariya aha ni mu mudugudu wa Kanyinya dufite amafoto yako reka magnifique kuri YouTube channel abari kuri YouTube channel muraza kubona amafoto yako kabari ariko araza ari magnifique uyakurure ari muri video nibyo byiza uyazane muri video kugira ngo abari kuri YouTube channel bayamenye noneho tuze kwibaza ngo ako kabari gakora 28 gaturanye n'abaturage mu ngo z'abaturage ngo karara gasakuriza abaturage tumenye ngo bimeze bite kugira ngo ariho tubanza no guhera kubera ko nimba muri Nyarugenge imwe mu mirenge batangiye kuvuga yuko abantu bazajya banywa inzoga za mu gitondo ariko ku munsi w'ejo polisi yane tusaza nk'unayibabazaho kuri icyo kibazo okay ako kabari ndakeka magnifique kuri YouTube channel yamaze kukazanaho magnifique wabanjije ukabereka yanzira ahinzira zana aha nako nako ako ngako oya magnifique dukururire hari ifoto ejo twafashe turi mu nzira ibanza bari yuzana ibanza hari ibanza nakoherereje ntabwo ari iyo ikanongera nyikoherereze ntabwo ari iyi
wayibonye manifi turi kwinjira yo twebwe mukayira aha okay nyi ngiye okay aho ngaho rero dore nyereke bari mu nguwo uwo mubona uyu niwe kamanzi so aha iyo ngiyo okay noneho igigende se gahoro manifi kuri tubica no kugira ngo abantu bayibone neza aho ngaho ari ama eskari aho ngaho aho niho ko kabari kinjirira nubwo ngo mu mpande zaho gatoya wigiye hirya gato hari amazu y'abaturage bahatuye aha aho ngaho aho ngaho manifi kuri YouTube aho ngaho aho ngaho abari kuri YouTube channel nyaka yuko muri kugenda muyibona rekera iyo foto manifi aho ngaho rwose yirekera aho ngaho noneho reka twibaze impamvu aka kabari kuyu mugabo bite ikibazo cyako Kamanzi Charles ngo niko yitwa abaturage amazi bitse bavuga bati mudutabarize pe nimbi ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi bwarananiwe batubwire takabari karaga kuri 28 kuri 24 n'abaturage barahakubitirwa gasakuriza abaturage Kamanzi Charles mwaramutse neza Namahoro. Hey, namahoro. Yego ni Mr. Tonto muvugana hano kuri Fine FM. Nini Mr. Tonto muvugana? Hano kuri Radio Fine FM 93 n'igice kimwe. Turi mu kiganiro kitwa biravugwa. Ni ikiganiro kigamije kurwanya ruswa n'akarengane ndetse n'uruhare rw'umuturage n'umuyobozi mukuru ku Rwanda rubereye abarutuye. Bwana Kamanzi Charles ko bivugwa ko ako kabari kawe gaherereye mu mudugudu wa Kanyinya karara gasakuriza abaturage ukora 24 kuri 28 ndetse n'abaturage bakubitiye aho ngaho ku cyumweru bimeze bite bwana Charles Kamanzi ibyo ni ukubeshya kandi abaturage bamaze iminsi batwandikira ubutumwa bugufiya bakavuga bati nimba wo uri hejuru y'amategeko cyangwa ubazi bw'umurenge wa Gisozi bwarananiranye batubwire yego kano kabari kawe kubera ko abaturage barimaze ibitsi biramanta babitubwiraho ahubwo tukibaza ngo kuki wowe ukora 24 kuri 28 ikibazo gihari ni iki ntago ari wowe witwa Kamanzi Charles se ku kimwe yafunze saa sita zitarenga wajya kuri YouTube channel nkakwereka aya mafoto yawe n'imyenda wari wambaye wajyaho niba uri kumakana ko wafunze saa sita z'amanywa andika mu Fine TV Rwanda nta kibazo okay nimba wowe uri kubihakana nacyo reka turebe noneho uravuze ngo ntabwo ukora 28 kuri 28 ndetse no ku cyumweru hari abaturage bahakubitiwe ntabwo ari byo saa cyenda z'ijoro baduhuruje aha arakubye nari mbizi rwose kari bukubye sa ndabona ari saa tatu zuzuye hano i Kigali katurebe abaturage message nyinshi exactly mwaramutse neza aramutse ego n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi yego bwana Nyirishema Marcel umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruhango njyewe nitwa Mr. Tonto niwe muvugana yego ndi umunyamakuru hano kuri Radio Fine FM 93 n'igice kimwe turi mu kiganiro kitwa biravugwa ni ikiganiro kigamije kurwanya ruswa n'akarengane ndetse n'uruhare rw'umuturage n'umuyobozi mukuru ku Rwanda rubereye abarutuye yego okay muri iyi minsi bimaze iminsi bivugwa ni inkuru twagiye twakira message nyinshi zigiye zitandukanye biravugwa ko
hari akabari kuwitwa Kamanzi Charles gaherereye mu mudugudu wa Kanyinya mu kagari mubereye umunyagacingo ikorwa akagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo kararaga kora 24 kuri 24 bikaba bivugwa ko akakabari nyirako abangamiye abaturage baturanye nako ndetse ko ngo banaga kubitiramo abaje kuhanywera ndetse biranovugwa ko kuri iki cyumweru saa 9 z'ijoro hakubitiwe abantu none abaturage bari kuvuga ko ngo bibaranduye uburyo ubuyobozi bwibanze bukingira uyu Kamanzi Charles ikibaba bakibaza nimba ari hejuru y'amategeko bwana executive yego ibi bintu murabivuga iki nk'ubuzwa akagari ka Ruhango murakoze cyane yego ayo makuru yo uko akukabari gateje umutekano muke kuri urwo rwego ntago nge nari nyaza aha nari nzi ko nyine ari akabari kacuruza nk'ibisanzwe hanyuma hakubahirizwa amabwiriza agenga utubari muri iyi minsi ni akabari cyangwa ni butike oya ntago ari akabari ko muteri ni akabari ko muri karitsiye kamwe kaba kavanze na butike ariko nk'uko gahunda imeze yego mu murenge wa Gisozi by'umwihariko kuwa gatandatu no ku cyumweru ubuyobozi bw'umurenge n'ubuyobozi bw'akagari kuko ba executive b'umurenge n'aba executive b'utugari kuko tugira utugari tubiri k'abaturage rimwe bwe bari gushyira mu majwi ko ari mwe mu bakingira ikibabo mu kingira uyu Kamanzi Charles kurara ngasakuriza abaturage ndetse bikaba binavugwa ko inkera gutabara zirirwa zigurirwa inzoga mu rwego kugira zimucungira umutekano executive w'akagari ka Ruhango ibi bintu nimba amabwiriza ya leta y'u Rwanda atari kubahirizwa kugira namwe mugerageze kuyashyira mu bikorwa abaturage bakiramata bakavuga bati nimwe muri gukingira ikibabo uyu Kamanzi Charles ndetse n'amakuru dusomera bivuga yuko ngo yabwiye umwe mu baturage ngo ntago bashaka kumfungira kabari kanjye ngo niyo wajya hehe ngo niyo wagera muri presidenti ngo nge ntago bagafunga ibi bintu murabivuga iki executive oya ibyo bintu ntago ariko bimeze nta muturage ugomba kuza abandi umudendezo yitwaje uwo ari we cyangwa yitwaje urwego cyangwa yitwaje wenda ikimenyane namara impungenge y'abaturage batuye muri ako mudugudu wa Kanyinya ngo gukora iki nk'ubuyobozi bw'akagari ka Ruhango ubu tuvugana narindi mu masuku mu bintu by'imihanda ndeba isuku yo ku muhanda ngiye kujyayo ndebe uwo Charles neza ejo nk'iki gihe nushaka uzongera umpamagare nzahita nkubwira imyanzuro yamufatiwe cyangwa wenda n'abaturage bakwibwirira aha murakoze turabashimiye bwana Nyirishema Marcel umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi mu kiganiro mu Hi-Fi FM ariko ubuyobozi bw'umurenge n'ubundi wa Gisozi nabwo twifuzaga yuko tubaza aya makuru kuko nabo turaje tubabaza aya makuru nimba baba bayazi kugira ngo wenda haze kuzamo izi iyindi support y'izindi nzego kuko abaturage ni bavuga bati ubuyobozi bw'akagari nta kintu rwose budufasha ubwo umudugudu nta kintu badufasha mudugudu ni umucuti we nuko baba bivuze ngo inkera gutabara niho irondo ripangirwa ariko ntago ariko bimeze rega umuturage nyine yavuga ikintu kugira ngo cyumvikane kiramo marangamutima ye cyangwa se wenda n'uburyo abangamiwe ariko njyewe mpa umwanya w'ejo ndakwinginze tonto uzongera umamagare cyangwa se wenda noneho ubuyobozi bw'umurenge mbe mburetse nta kibazo nta kibazo rwose ngiye kujyayo no mu kanya wenda wakora iperereza ukaza kumva uwo mugabo nimba koko ibyo binakora ari byo abangamiye abaturage nta mpamvu yo kwirirwa umuntu amutereta cyangwa se amushimashima arafatirwa imyanzuro ifatirwa abandi yego aha hagati aho ngaho yego nimba mugiye gufata imyanzuro kuri uyu mugabo mwebwe nk'ubuyobozi akenshi utubara ubundi mubaha amabwiriza cyangwa se bayubahiriza gute ese inyara gutabara kubera ko bikunze no kugenda bigaragara kenshi k'inyara gutabara kenshi zikunda kwigira aho hari utubari ariko ugasanga rimwe na rimwe ntabwo bagiye mu ngo z'abaturage muraza gukorana gute noneho n'abashinzwe n'irondo ry'umwuga mu rwego rwo kugira ngo aba baturage baturiye uyu Kamanzi Charles baze kubona umutuzo ndetse n'umutekano wabo
uburyo bahabwa amabwiriza kuri fore ni buri munsi baraforominga bagahabwa amabwiriza bari bugendereho ku migoroba ubwo turaza gusaba ko aho ndaza gutanga amakuru ku nzego z'umurenge zibayobora kugira ngo babakarishye bababwire ikiba kigamijwe mu masaha yabo y'akazi hanyuma wenda ikindi ni uko umuturage aba agomba kubahiriza amabwiriza y'utubari mu mibyizi ni ukurangiza gucuruza saa saba muri wikendi ni saa munani hagati aho ngaho kwari uyu muturage umwe wakubiswe ariko dushaka no kuza kubigira ibanga muraza kumufasha iki bwana Nyirishema Marcel nk'umunyagaciro w'akuru rw'akagari ka Ruhango wakubiswe ku cyumweru akubitirwa muri ako kabari bo urumva wenda ko nyine yakomeje kugira ubwiru ariko ubundi umuntu ukubiswe icyaha cyo gukubitwa no gukomeretsa kigihanwa n'iki n'amategeko yako gutera intambwe akagenda agatanga ikirego muri ribu bagakurikirana uwo nguwo twe turaho turi gukurikirana ibigendanye n'imikorere y'uwo muturage we yagakwiye nawe inzego zibishinzwe kuba zimukurikirana nk'umuntu wakoze icyaha cyo gukubita no gukomeza murakoze cyane turabashimiye mu kiganiro muhaye Fine FM arakoze cyane bwana Nyirishema Marcel umunyagaciro w'akorwa w'akagari ka Ruhango reka turebe mbereke rero Magnifique garama ya foto witwinjira muri kakabari aha saa tatu n'iminota 8 mu kanya gato dufite indi nkuru tugiye kujyaho ariko iyi ngiyi turashyisoze mu kanya gatoya agatonga turacyari mu kiganiro biravugwa ni ikiganiro kigamije kurwanya ruswa n'akarengane mwaramutse neza n'amahoro yego njye nitwa Mr. Tonto hano kuri Fine FM yego ntabwo ari ngombwa wenda kwivuga mu rwego rw'umutekano wakivuga cyangwa ntabwo ari ngombwa kwivuga okay uri umwe mu baturage waduhaye amakuru ndetse unatubwira yuko wakubituye mu kabari ko kwa Kamanzi Charles byaba ari byo kuri hantu hatari impuzanzira alo wahagaze ahantu hamwe oya turagusabye hagarara ahantu hamwe hano kuri Fine FM ntakavuyo kahaba okay hagarara ahantu hamwe kugira ngo tukumve kuri network neza sawa yego aho ngaho ndaturakumva noneho byagenze bite tubwire ariko se ko nta network ufite uri mu biki wa mugabo we oya ngibyo byo umwe mwagiyemo abantu bari professionnel kweri ushaka kuza kwica ikiganiro ugatuma coverage yange yose ipfa ugomba guhagarara ahantu hamwe tukakumva hagarara ahantu hamwe kugira ngo tukumve neza gusa mane tuwake muri gisozi na akunda kuba ikibazo branding za bumbogo turakumva noneho hagarara ahantu hamwe yego byagenze bite hari ku cyumweru nyine ubwo tuba turi kunywera kwa Kamanzi sangahe hari saa saba n'igice z'umugoroba ubwo tuba tukanywera nyine z'umugoroba cyangwa z'ijoro z'ijoro twebwe ubwacu mu by'ukuri nta n'ubwo twari tuhazi ni umuntu wari uhatuyoboye kujya kuhanywera tubwira ngo hari n'icyokezo ngo tubashe no kuba twanarya twahurira n'akarengane gakomeye cyane kuko twakubiswe n'abantu benshi cyane tugerageza no gutabaza tubura uwo dutabara uwo mugabo ubwe yatwibwiriye ko akabari ke nta kintu cyabaho ngo gikafungwe kandi n'inzego z'umutekano zari zihari n'inzego z'umutekano zari zihari hari hari izo nzego z'umutekano mukubitwa inkeragutabara ko bivugwa ko mwakubiswe mu masaha 9 z'ijoro uyu mugabo ararakora n'ubundi 24 kuri 28 koko cyane rwose ageza mu gitondo none ko umunyangaciro w'akorwa w'akagari ka Ruhango atubwiye yuko ngo ubwo rero urumva bo nk'abariyo baboherereje mu kazi ubwabo bari abashinzwe umutekano nibo batubwiye bavuze ngo muve hano murahoza kuhakubitirwa barangije barahadusiga kandi babona ko abantu batwatatse ari benshi ngo muve hano
muraza kuhakubitirwa ngo muraza kuhakubitirwa bivuze ngo nuko ngo umutekano wo mu kagari ka Ruhango urindirwa ku kabari ka Kamanzi Charles rwose niho twabasanze bose ribo buze eh ntibana bakiza ntabwo bigeze badukiza kuko badutaye ngaho turahakubitirwa mu byukuri duhura n'akarengane ariko nyine twanze kubarwanya kubera ko nago twakugira imbaraga zo kurwanya abantu barenga 50 wabura komeretse nakomeretse ku biganza ariko nago ari ibintu biri grave ariko nyine mugenzi wanjye twari turi kumwe bamukubita imyini yo mu izosi eh akubitwa nande bakubitwaga nande na Kamanzi hari uwo yitaga murumuna we bakunda guhamagara Mugisha ubungu muremure w'igikara ubwo niwe ubwo nawe kuko mukuza yaravuze ngo izi ngegera nizigende narabyumvaga ari we umuhungu nabonaga muto mutoya wambara isengeri ubona mbasha kubona kuko ntabwo nari muzi n'ubwo namubonye ubwo rero niwe watumye batugabaho igitero inkoni ziratubona nyine turakubitwa nyine agatonga ko abaturage baturiye ako kabari ko kwa Kamanza aho ngaho muri Ruhango muri Gisozi bari kuvuga yuko ngo karara kavuza n'imiziki byaba ari byo koko jigeze aracyo nyine ahantu harimo ibyuma ntibabuze gucuranga kuko abamo televiziyo n'amaradiyo ntabwo urumva ntabwo babuze gucuranga ariko ubwo twari duhari rwose yinabonye ko bashobora kuba nyine n'akabari ka confidence nubwo akita butiki ariko ari confidence mu byo akora kuko wabonaga ko nubwo twakubiswe nta kintu bimubwiye tubwiraga ngo nta kintu n'ubundi bamugira eh yavuze yuko nta kintu bamugira rwose inkoni ariko zo twarazikubiswe mwihangane cyane pole sana ngayo nguko so katubanze twakire ibitekerezo byanyu mu kanya gato tujya kujya kuyindi nkuru saa 3:20 kanze tube tubitunganya neza kugira ngo iyo nkuru nayo tuze tuyijya areka twakire gato telefone zanyu kuri 0795052 kuri ibi bibazo bijyanye n'utubari turi muri Ruhango mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinya nkumvishe none umuturage ahakubitiwe Fine FM alo wi mwaramutse neza yego ninde tuvugana niramenyera Eric yego Eric ndije rama ari cyo cy'abantu bawe n'ikibazo cy'ibiza oya Fine FM alo yese Fine FM ni witondije imwe mu karere ka Muhanga bigaragara ko n'ahandi Muhanga niko bimeze ubundi tubari twose tuvukamo intambara bose icyo kintu abo bantu babakurikirane n'uwo muntu bamukurikirane cy'umutekano w'abantu ndetse akaba n'abantu ubwabo akaba yaba barega yari no kwapfira buriya cyane none se nimba amagana irondo ariho rikorera irondo ryabo urumva atari ikibazo gikomeye cyane buriya rero njye kubona nabibonye naho ngaho irondo bagira kutya bakabatindika nk'inzoga buri muntu nk'amacupa nkanga bakagira bakanywera ku ruhande yego bamara kuyanywera ku ruhande bagacunga umutekano wa muntu ntago baba bahagaze ngo kubuza gusa nabo baba banywa halo Fayina FM mwaramutse neza nduwaye Eric urahagana he mu karere ka Bugesera yego murenge wa Shyaka aha umugabo urumva kakabije ni ikibazo gikomeye mukurikirane kabisa ubundi alo Fayina FM mwaramutse neza na mahoro yego ni Mugwaneza Samuel Rulindo Bubanga Murande yego mu majyaruguru yego ako kabari ka Charles ni ukukwita urumva ko abaturage ntabwo baboroye urumva niba nasinzira none basinzira gute rega kari hagati y'amazu y'abaturage yego ariko nyirisema nawe w'akagari ka Ruhango reka turindire igisubizo azaguha buriya agiye kubikurikirana atuba tumushimiye ko yakira icyo kibazo kandi agiye kugikurikirana Ok akoze cyane Samuel hariya mu majyaruguru y'u Rwanda undi kuri telefone halo Fayina FM Fayina FM halo mwaramutse
Igitondo cyiza. Twese hamwe. Okay, nyasire kimana sano ngorero murenge ni muhora ba mudugudu n'umusanzu bizagaye nakabwira mana. Yego. Ano ngorero kabisa tuguteza amatwi kabisa turi gukumva gatanu kuri gatanu. Aha. Ako kabari ni bagafatire mbarigo kuko nago arukora amasaha 24 ngo bishoboke. Uturanye noneho n'abaturage kandi bitemewe. Noneho muri Nyarugenge nko mu murenge nko mu karere ka Nyarugenge hari imwe mu mirenge batanze itegeko yuko nta muntu amera kunywa inzoga mbere ya saa sita. Ego? Eh nta gufunga ndugwa ngo nta kabari kemera gufungura mbere ya saa sita. Nanjye ari yemera kunuza karuma nabaga nanjye jo bundi uko navuye ariko nabaraga bakora paka mu gitondo byagira saa 3 z'ijoro cyangwa saa 8 wifitiye agatotsi kumvura kangutse kubera ibyo bipuremo gucuranga ni kandi wena mpuri bacurangaho ni bya bafure bacurangaga. Eh. Oya gose nafatire mbarigo ariko niba kumva ngo n'igisenyi ngo ari kigabana cyikiye kugira ngo akazungu ngo kiba gufata ngo abakobwa ngo ku ngufu. Eh. Nacyo bagifatira mbarigo bagikanda kabisa bagifatira hagi bagifatira kiri kare rwose gitangiriza abana b'abandi cyabamaze. Aha. Allo Fire FM. Allo Mr. Tonto. Yes, mwaramutse neza. Eric Nyakariro. Eric Nyakariro igitekerezo cyawe ku nkuru twabanjeho ya Kamanzi. Ugomba gufatirwa ibihano kuko ibyo bintu ntago byemewe no kubangamira umutekano wa rubanda. Cyane. Urakoze cyane. Aha. So, reka tujye kuri tube cyano. Hakwari Imana Donat atora mutsenezo tonto ati ikaze mu kiganiro utubari ni ikibazo ati aha ati Jean Bosco ati na hano ubugesera nyabagendwa niko bimeze kabisa mukundwa Samson utwa turi kuri TV channel ku butumwa bwaho mukundwa Samson ati Mr. Tonto aho wabimenyeye birakemuka komeza utugezeho ibyiza gusa usabye Imana Jean Paul ati utubari turara dukora hose no mu rugabano mu karere ka Kalonji byumva uhore Jean Bosco ati ako kabari bagafunge kandi na nyirako kabari abibazwe Elia Nsengumuremyi ati tonto abantu bariho rwose urumva ko imbogamizi ziri ku irondo ni Elia and Kaboga nakirita Imana Odette bose bari kuri YouTube channel ati mutuvuganire muri sekirite turi gukora amasaha 13 ubwo leta yaga Nore Nsabimana ati kaze Mr. Tonto abantu bose nibakurikize amabwiriza bahaye bakora akabari ati Nore ku gisoze ati mwanege Mr. Tonto ati uwa Kamanzi Charisi arakora ati byo executive avuga sibyo yamaye tuyizere Joseph ati ariko Tonto uzi iyo uryamye ubu nagukanguye waramye unaniwe ati mujye mwandika ubutumwa neza kuri YouTube channel ubutumwa ugomba kubwandika neza utuje René Patrick Emmanuel Shemwe ati abayerondo babibabaze kabisa so ubutumwa nyeka yuko 3320 Josian abantu bari kwandika ubutumwa ni bwinshi kuri YouTube channel ati tonto ako kabari nibagakurikirane bareke kubangamira abaturage n'abanyerondo nibo baba bakingira ikibaba nibo bakingira ikibaba kuri YouTube channel urandika Fine TV Rwanda urajya muri telefone yawe ujya kuri YouTube channel wandike Fine TV Rwanda urahita umbona live manyifi tujye ku nkuru yindi ya kabiri hari amafoto nakoherereje banza y'uwo mugabo ajya kuri YouTube channel y'uwo mugabo hari umugabo wambaye marinette niyo banza gushyiraho niba ngombwa uzegeranye niyo mudamu wewe okay kuri YouTube channel uyu mugabo rero muri kubona bimeze bite rero ndekanze irihe okay mwiriwe neza bwana Mr. Tonto nitwa Muhizi Fidele nimero yanjye ni iyi ngiyi maze igihe kinini nkurikirana iyi radiyo ivugira abarenganya nanjye ndagira ngo mumvuganire mu bibazo nahuye nabyo tonto kuri 29 z'ukwa munani 2023 twagurishije umutungo w'umuryango amafaranga angana na miliyoni 11
tuyabitsa kuri konte njyewe n'umugore ubwo agatabo agatana muri umuna w'umugore noneho mu gihe ndimo gushakisha aho kugura umugore ancaruhinga nyuma amafaranga arayabikura magingaya numva ngo yaguzemo inzu ayitirira abana ngo nkunde mburiremo kubyerekeranye n'imitungo twashakanye ubu umugore arimo gukodesha nabo bana kimisagara nanjye ndi mu burushi ndi mu burushi nanjye ndi mu burushi aho hose tonto uretse kwihagararaho byarandenze pe ndashaka ko nanjye mwamvuganira nkarenganurwa aha sawa ibi biroroshye magnifi kurura ni foto y'umudamu wewe bibaye byiza waziduhurije byebye uziduhurije byaba ari sawa waba dukoreye neza cyane kugira ngo abantu badukurikiye kuri YouTube channel bamenye ngo abo bantu ni nde nandi kwa kuri uyu mugabo avuze ati turajya tubaye n'amafoto yacu kuko bizajya bitworohera cyane mu minsi iri imbere bizabiba ngombwa ko abaturage tubatumira hano muri studio ariko turi kubyorganiza gato kugira ngo kuri tekinike y'imara kuba byaciyemo neza reka turebe uyu Muhizi Fidel okay uwo ni umudamu wiwe okay urakoze cyane reka turebe uyu Muhizi Fidel bwana Muhizi Fidel mwaramutse neza mwaramutse yego ni Mr. Tonto muvugane hano kuri Fine FM yego nagumvishije okay watugejejeho ikibazo cyawe watubwiye ko umaze iminsi udukurikirana ikibazo cyawe gihagaze gute byagenze gute kibazo cyanjye nashakanye n'umugore witwa Mujamara Priscilla byemewe n'amategeko byemewe n'amategeko dufite n'isezerano twazanye ku itariki 17 z'ukwa karindwi 1992 yego ubwo rero dufite abana batandatu bariho babiri bapfuye abana bakobwa batatu n'abahungu batatu akaba dufite batatu bafite ingo zabo abandi batatu nyine baracyari bato muto ari mu wa gatanu segonderi muri ka Kigali ubwo rero ikibazo nibagejejeho twari dufite tumaranye amakimbirane amaze igihe kinini cyane ariko nagenda gake amakimbirane mwari mufitanye yarashingiye ku ki ku nzoga ku businzi ku gucana inyuma ayahe makimbirane bwana Muhizi Fidel ni ku mitungo ni amakimbirane ku mitungo ku buryo nageze aho ngo nkajya njyewe mpunga n'ubutu n'ubuyobozi bwo mu dugudu bwa ari bubizi bukambwa ati genda uzi ko hari igihe cyari cyo kwicana cyane abantu bicana yewe ubushobozi bwo kwicana ntabwo nari mfite abantu iyo baterana amagambo cyane bari kumwe yego habamo uburakari burenze ubundi nkajya afata umwanzuro wo kugenda n'ubuyobozi bubizi bikamuyobera nakaka nankurikira naho ngiye kugira nkabakira gutyo bigeze ubwo ejo bundi kwezi kwa cumi n'abiri umwaka washize yego yataye saa sita z'ijoro amubitira mu cyumba n'umuhungu wiwe aba twakodeshaga Kimisagara yego njya kwivuza Kacyiru muri icyo gihe nabwo tujya kumenya Kimisagara badutumaho icyo gihe watanze ikirego mu rwego rw'ubugenzacyaha RIB agukubitana n'umuhungu we sinabigerere ku murenge wa Kimisagara aha kuko twari dufite ngende umunyabiraka aho hantu twagurishije hari harimo amazu akodeshwa ariwo wishyuza yego batugabanya bati rero ubwo wishyuza njye wishyurira umwana umwe nawe akora ikiraka yishyurira umukodesha wa 50 anatunge n'urugo batugabanya abana babiri wa mwana we bamuhaye ni we afatanyije na nyina kumubikira mu cyumba nyuma yaho mbona bidashoboka ngewe ndabwira rero uko bi Kigali ntabwo bigishobotse mureke ni muri vakansi mureke tujye tugira urwagomo aho gubyo gukodesha bivuyeho mugira urwagoma urwagwa niho twari dufite imitungo yego kamonyi kamonyi noneho akazi nikaboneka tuzabone kujya kugaruka i Kigali ariko nta kazi ugahari abana ntibari kwiga birangira we abwiye abana ngo ibintu bive mu nzu aho ngo twakodeshaga ngo nawe azayishyurira
imodoka ari gupakira ibintu subira ndayishura n'abakane bari baturaka batina ngo ndabishura nange ndafata imyenda yanjye n'umuhungu wanjye mukuru arahamagarikiye ambwira ati iwe giye mujye kubanga rugabo batsere kibaza ko bazagusanga yego nakwandika nomero ziwe n'amazina nawaye na uramubaza yego okay turashaka utubwire uburyo yagiye kubikuza ari amafaranga kuri banke kubikuza amafaranga ariko uko byageze tumaze kugurisha kora ko nyine muramu wanje bari muri munawe yarasangaza amakimbirane n'abana banje bari bahari ati kugira ngo amafaranga umwe muri mwe bataza kuyabikura yego amafaranga atabo ngiye ndagatwara nkajyane wanje Kanombe nimumara kubona aho kugura muze tujye kuwareba mpagatabo mu bikora faranga twishyure umugore aca mu gitondo ajya kuri banki avaho agatabo kibwe agura borodero abikore amafaranga oya none se agatabo ka banki ko mwembi mwari mugahuriyeho nk'umugore wasezeranye n'umugabo we umudamu wawe yagiye kuyabikuza gute banki iyamuha gute yakoresheje borodero borodero gute yagiye bagura borodero niyo koma niyo makuru mfite kagatabo umuntu nawe yakaduhaye nyuma nawe turi kumwe sa amafaranga ntayariho umuhungu wanjye yikoza ntayariho harya madamu yitwa Mujama Maria Priscilla yego goma ku murongo wacu wa telefone ntukupe ntabwo nguparu ntukupe reka nawe tumukure ku murongo wacu wa telefone abari kuri tubica no muri kumubona n'uriya mudamu icyo gihe byaba ari ikibazo reka turebe ko tumubona kuri tv channel abantu muri kugenda muba benshi cyane ariko n'ubutumwa mubwandike nta kibazo rwose turabusoma Mujama Maria Priscilla mwaramutse neza halo tubonekera ko twa tuba connecte neza fresh bigenze gute tubanzumve ko twa tugarura kamanzi nibyo bitworohera kamanzi abgana ngo kamanzi sorry abgana muhizi Fidel karame mu buryo bwihuse cyane kuri tubica ni Fan TV Rwanda abo uwo mugore n'umugabo nyeka yuko magnifique amafoto ari kugenda abereka okay iriho Mujama Maria Priscilla fata telefone nta kibazo turabizi n'ubundi mwamudukurikiranye we fata telefone turongera tukugerageze fata telefone nta kibazo ahubwo utubwire usobanurira abanyarwanda byagenze bite kugira ngo ujye kubikuza amafaranga umutungo miliyoni cumi n'imwe none umugabo ati ndi kwangara nibyo koko ese ni ubwo butaka niba waraguze amazu koko byaba ari byo ese umugabo arabahati ngiyo iriho Mujama Maria Priscilla yanze gufata telefone ashobora ko ari kumva ikiganiro buretse gatoya tugarure gatoya Muhizi Fidel bagana Muhizi Fidel ndakumva uyu mudamu yabaherereye mu magingo aya ngaya amakuru ufite ni Kimisagara mu murenge mu mudugudu wa Kimihoyo buretse gatoya buretse gato buretse genda gahoro wa mugabo we atuye abo abarizwa mu murenge wa Kimisagara oya umudugudu niwo nshaka mbanza guhera umudugudu ni wa Bwiza Bwiza yego akagari akagari ni Kimisagara Kimisagara umurenge wa Kimisagara umurenge wa Kimisagara yitwa kuri kiyosike buretse gatoya gumaho aho bita kuri kiyosike yego izi miliyoni cumi n'imwe zose yazikuye kuri banki kuri banki yitwa ngo iki banki goshene goshene finance
Yeah. Okay. Wagiye kubaza ubuyobozi bwa Goshene bakubwira ngo iki? Barambwiye ngo nta makuru agomba kuma. Ngo nta makuru agomba kuma. Ni nde wabikubwiye? Ni umukozi wa banki kubera ko. Ah, buretse gatoya. Ni umukozi wa banki ushinzwe iki muri Goshene Finance? I'm going to go to the house. Wagwa wari umusimbura wiwe? Aha, batse gatoya. Umutungo mwagushye arubanditseho? Wari twanditseho eh. Mwembi? Yego. Mwagurishije witwa nde? Wanditse twagurishije witwa Uwimana Chantal. Uwimana Chantal? None se uyu umuhungu wawe yitwa nde? Kwa magaze Fidel. Magaze Fidel. Arabizi? Arabizi neza arabaha makuru. Goma ku murongo. Mhm. Magnifique, izo foto zabo zirekereho. Gutyo. Gutyo rwose kuri YouTube channel aho ngaho niho sawa. Mhm. Reka turebe. Okay. Magaze Fidel waramutse neza? Naramutse. Namahoro. Namahoro. Ni Magaze Fidel tuvugana? Oya, wibeshye nimero. Nibeshye nimero gute? Nagore muhamagaye. Eh? Umuhamagaye w'Imana Chantal. Ah, okay. Uw'Imana Chantal. Karame. Naramutse neza? Naramutse. Yego. Nje nitwa Mr. Tonto. Ndi umunyamakuru kuri Radio Fine FM 93 n'igice kimwe. Nkora ikigano kitwa biravugwa kigamije kurwanya ruswa n'akarengane. Chantal, umuntu witwa Muhizi Fidel waba umuzi n'uwitwa Mujawa Maria Priscilla. Ko bivugwa waba ubazi iki? Mwaguze iki? Mwaguze amazu? Mwaguze ubutaka bwa rwereraga nahe? Inzu. Mwaguze inzu muyigura ngahe? Miliyoni 11. Nyuma yuko muguze inzu n'uyu mugabo, ubutaka bwari bwanditse kuri Muhizi Fidel ndetse n'uyu nguyu Muja Maria Priscilla. Icyangombwa cy'ubutaka? Basinye bose. Oya, waguze nande? Waguze n'umugore n'umugabo icyangombwa cyari kibanditseho cyo nzu? Cyari cyanditse ku mugore. Cyari cyanditse ku mugore? Ijana ku ijana. Cyari cyanditse ku mugore ariko atemereye kugurisha umugabo adahari ngo nawe asinye, basinye bose. Oya, byabi icyagaragaza koko atari yemere kugurisha ni ikihe? Uko bashyize bagiye muri mashini babona ari mariye. Mhm. Yego, none ko bivugwa ko uyu mudamu ngo yaba yaratwaye ari amafaranga akakura kuri konte, wowe waba ubiziho? Nago mbizi, ibyo ni ukubibwirwa. Ni ukubibwirwa, wabibwiwe nande? Nabibwiwe na Fidel. Mhm. Uyu mudamu wabasha, ese mwarakoranye imitasiyo n'uyu mudamu cyangwa ihererekanya? Ni umudamu mwakoranye ihererekanya? Okay. Hagatongo bwana Muhizi Fidel uri kumwe ngo cyo telefone? Ndakumva. None ko umva cyangombwa cy'ubutaka cyari cyanditse ku mudamu. Urumva turi buze kugufasha gute? Niko cyari cyanditse ku mudamu ariko twarasezeranye twanabihinduje. Mwari mwarabihinduje? Mwari mwarahinduje cyangombwa cyari yamazu? Niranga mezi. Oya, buretse gatoya ni icyo wa mugabo ugende buhoro cyane. Yego. Inzu yari yanditse kuri nde? Icyangwa cyanditseho Mujawa Maria Priscilla ijana ku ijana. Ijana ku ijana. Kuki mutagiye ko mutagiye munuza muri bakanya butaka cyose muri Land Center kugira ngo abafashe guhindura icyangombwa ari bamwari mwarasezeranye byemewe n'amategeko? Ariko ubundi ikindi cya kabiri, uyu mudamu wawe wamushatse ryari? 99. None kuki yagiye kugura inzu akayandikaho wenyine?
Oya no uraza kunsobanura ayo mafaranga yakuye hehe ku buryo ubana n'umugore wawe byemewe n'amategeko yagiye yakuye hehe ayo mafaranga akagenda akajya kugura inzu akayandika ijana ku ijana mwarasezeranye muri 92 wowe waruri hehe nari mari ntabwo twaguze inzu twaguze ikibanza turubaka mwakiguze nyine mujya kukigura kuki mujya kugura icyo kibanza nako nako nshaka amagambo menshi wa mugabo muhizi uze kugenda gake cyane kuri Fine FM yego utaza kunaniza mu mutwe ndi kukubaza ngo mwasezeranye muri 92 n'umugore wawe yego ikibanza ubutaka mwa icyo kibanza mwati guse ryari 2011 yego 2011 mukigura kuki cyaje mu mazina ya Mujawa Maria Priscilla kandi nawe wari uhari n'umugabo mwaragomba kuvuga ngo ngewe runaka Muhizi Fideli na Mujawa Maria Priscilla nk'umudamu wanjye twasezeranye byemewe n'amategeko tuguze ubutaka none mwirangami mu bashinzwe ubutaka cyose muri Rand Center basohoye igipapuro kigaragaza ko ubwo butaka ufite 50% na Mujawa Maria Priscilla afite 50% kuki bitabaye gutyo cyangwa ni amafaranga ahubwo umugore yakuye ku ruhande cyangwa akaba ari amazu y'iwabo ukaba uri kwanga kubitubwira tubwize ukuri uyu mutungo wari wowe ndabikubwiza ukuri tubwize ukuri ahubwo ashobora kuba ari umutungo w'iwabo n'umugore yagurishije yego ahubwo ukaba uri kuvuga ngo bimeze bite tubwize ukuri uko bimeze ayo mafaranga nayawe utubwize ukuri kugira tumenye ngo turagufasha gutya njyewe ndi umushoferi aha aho twaguze 2011 urumva tugura ikibanza turubaka oya icyo nakubajije mbwiza ukuri n'utambwiza kuko Priscilla ari muhamagara kuri telefone ndakaza kudufata araza kuduha ukuri kwa nyako ndi kukubaza ngo kuki 2011 mwaguze ubwo butaka bikaenda ubwo umugabo abwerekeshaho wenyine 100% wari uri hehe wari waragiye muri misiyo wari warapfuye uruza kongera kuzuka wari uri hehe nibyo nkubaza nari umva ko byagenze eh yewe basaje gukosora ibyangombwa njya kumujya ku kagari gapfunda kazanda kamuha kari amazina yanjye naye njyewe njya mu kazi ujya mu kazi he ni umushoferi kigali nakoraga naha urumva noneho kukozira ibyangombwa njye ni mu kazi ibyangombwa birasohoka ari mu rugo nawe yacuruzaga Nyabugogo none se iyo mbagamizi ntabwo wigeze uyigira wowe nkurikira unyumve ngo rwego ruko byagenze noneho se ibyangombwa ntibiraza ngo ntabwo birasohoka iyo mwumva ko nta kibazo kindi kinarimo nigumira muri ibyo gutyo naje kumenya ko icyangombwa cyanditseho ijana ku ijana agiranye amakimbirane n'umuhungu we mu magazine Fideli agiye gushaka umugore amubwira ko umugore agiye gushaka nawe atamwemera atanamushaka ko babana uwo muhungu ahita afata ibyangombwa niwe yari yabibikije kugira ngo ntazabimenya ahita abizana ku mugaragaro arimubwira ati dore ibyangombwa by'umutungo wanyu bitazabimbazaho bakizaoya buretse gatoya Chantal uracyari ku murongo wacu wa telefone yego bwana Muhizi Fideli uracyari ku murongo wa telefone ndakumva cyane ntihagire n'umuntu n'umwe ukupa nze nihamagarire uyu magaze Fideli uyu muhungu wawe sibyo yego mugume mwese ku murongo wa telefone chata wihangane ntukupe yego okay mugumeho nawe reka tumukurure kuri code yacu ya Fine FM nawe reka tumukurure uyu muhungu we niwe uduha amakuru yose kanda akanyenye okay turumvireho eriho katurebe uyu muhungu we ko tubona kuri telefone niwe utwihera amakuru ya nyayo
usezeranye n'umuntu muri 92 2011 muguza ubutaka bwo kubaka umugore yanikisha ijana ku ijana abundi buri Priscilla nuko yaduye mukiye Priscilla inyo kuduha makuru neza uko bimeze no akatubwira bari twaza guhuza aba bantu tukamenya ngo cyazo ni iki uyu mungu wa magaze Fidel naga ari gufata telefone ariko turakomeza turebe katwongera tumugerageze okay iriho saa 3:42 hano e Kigali turacyari mu kigano biravugwa ni kigano kigamije kurwanya ruswa na karengane ndetse no harwo umuturage n'umuzimu kubaka u Rwanda rubere abarutwe ndacyari Mr Tonto iracyari Fine FM 93 n'ice kimwe radio ya mahitamo yawe turacyari kumana Airtel Rwanda turacyari kumana entreprise urwibutso Nyirangarama turacyari kumwe kandi na Sanagis turacyari kumwe kandi na Top Milk na mata meza cyane turacyari kumwe kandi emajinga yanga ya na Sanagis iyo mu gakombe ku mafaranga make cyane y'inseko n'amafaranga 300 kuri boutique ikwegere ariko mu Jean Marie ya Priscilla waduhaye amakuru wadukuye mu rujijo dufashe rwose koko mbere yuko twinjiza mu buyobozi bw'umurenge wa Kimisagara turashaka uyu mu Jean Marie ya Priscilla aduha makuru ntashobora gufata telefone ariko ntacyo nta kibazo kutayifata kwawe nta kintu biribuze kudutwara rwose twebwe ekanongere mbagarure baba ndi ku munongo wa telefone Chantari karame nawe muhizi Fidel nahamagaye umugore wawe ntagafata telefone mamagaye umuhungu wa nshuro zigera muri eshatu nawe ntafata telefone none inde yego hagatonga wagiye ku biro by'umurenge wa Kimisagara ubageza iki kibazo cyawe icyo narakihagejeje mhm nonge mugihe nari kugira ngo umusore n'ibindi bintu oya nyuma y'uko umugore atwaye ano mafaranga wagejeje ikibazo cyawe ku buyobozi bw'umurenge kugira ngo babwiye ati uno mudamu wanjye nk'umuntu utuye mudugudu wa bwiza mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara wabita wambwiye ngo bahita kuri kiosque wawageje icyo kibazo cyawe nagiye kuri ribu ya Kamonyi yaha none kuri ribu ya Kamonyi ndabaye babwira baravuga ati wa mugabo we inama tukugire jya muri maje ya Kamonyi wagiyeyo muri maje ya Kamonyi nagiyeyo bamara kuvokasiyo aha nyizanira mu buzo mudugudu babwiza barayimuha kuki wagiye Kamonyi ariko kuki uvangavanga ibintu wa mugabo we kuko umutungo kuko utungwa n'uburi niwo wari uri nabo bakurekera umutungo wari eh umutungo wari uri Kamonyi yego eh niwo nagomba kurekera aha bamuzanira convocation yizaniye umuzo mudugudu wa bwiza hato akodesha ubu eh barayimuha barayimuha ya eh ari bitaba aha aje ari byo bamubaje nibyo yavuze arangije bamubwira gusinya nda gusinya mhm barambira bamuha kopi ibyo yavuze kandi bamubwira na kopi barayisigana muri maje bambwira ko nzashaka amafaranga gatanga igarama mhm maza atestasiyo yuko twasezeranye yego bo azana na kopi mhm zimo prozeni zine bari bamwe batanga igarama kugira ngo bafashe mazo gukweza mu ruki eh buro ni mavu na jini ngo rufasha na abasabye kuri radio kugira ngo namwe mu mundu bufashe kugo byageze mu mwanya mutire eh mwageze ubu ngo bunano ho bya dossier yanyu amaze kugera mu rukiko byageze bazo ayi mazo kugera mu rukiko okay noneho banza ukurikize izo nama z'abanyamategeko ba Minisiteri y'Ubutabera ba Kamonyi bakugiriye yego noneho ubone gutanga ikirego mu rukiko yego noneho twebwe tuzagufasha noneho tumangize kumenya ngo urukiko rwafashe icyemezo cyanyu gute cyangwa se icyaba cy'urukiko ni iki nawe turagushimiye cyane Chantal turagushimiye yego murakoze nawe ugira umunsi mwiza yego nawe bwana muhizi Fidel turagushimiye cyane kandi amahirwe masa yego murakoze mhm so urumva hano muhizi Fidel yakomeje kuducisha kure cyane byari kuza no kunyorera cyane so anyway
muri the Heritage of Life Company Limited ni company uza wakozi na wakoresha uyu nguyu ufite code 150 EIT na butumwa bwawe rwose reka katuraza kureba uko tukugenza So Hagatonga rero katfungura mirongo cyo telefone kuri 07 07 90 5 enye ama 02 Kwakire ibitekerezo byanyu ubundi no kuri tubice no tujye hari ubutumwa bwinshi cyane Hello Fine FM Hello Wi mwaramutse neza Mwaramutse Yego Eh Mhm uriya mugabo Yego yararenganye cyane kubera kuri ya mugore muramuhamagara ntiyitabe Mhm afite amanyanga cyane uriya mugore Yeah Eh Cyahora koze cyane Yego yego Fine FM ala Hello Wi mwaramutse neza bose uwo mugore yaramurenganyije yaramurenganyije mhm arakoze cyane Fine FM ala muraho neza mana njye iminsi myinshi iminsi myinshi reka nkubwire rero njye igitekerezo mfite k'uwo mugabo mhm uwo mugabo nawe ndumva asobanutse ariko yabigezemo uburangare cyane uriya mugabo pe ni gute abona icyangombwa ko kitamuri ijana ku ijana yarasezeranye n'umugore byemewe ntajye mu itambamira ry'ubutaka natangire kubikurikirana ahubwo akaba atangiye kubikurikirana ari uko ibintu byazambye umwanya yabuze wo kubikurikirana bimeze neza kuki ariko no kubikurikirana se byarazambye nicyo kibazo niho hazi ikibazo ubundi abantu nabo bagiye basobanukirwa bo bari bo mhm bajye bagenda hano inzego ziba zitwegereye ku murenge haba hari abantu bashinzwe ubutaka niyo yari kujyayo wenda uwo mugore agahita bitera hejuru bari kubikurikirana ariko ubu ngubu kuva yaramaze gufata amafaranga yararangiye rwose nishakira ubundi buzima bwe amwihorere miliyoni 11 naza ari amafaranga menshi kumva ko afite n'abo bana umutungo yawanditse ku bana yabyaranye n'uwo mugabo uwo mugabo rwose n'urukiko njye namugira inama yo kubyihorera kuko agashaka ubundi urumva n'umushoferi nishakira ubundi buzima njye byabyihorera rwose kuko ibintu yabitaye hakiri kare aba yabikurikiranye kibona icyo cyangombwa ko kitamwanya abantu basezeranye ngo muri 92 bakagura isambu muri 2011 2011 none ubu tuvugana nibwo ari kuburana cyangombwa cy'ubutaka abantu tujye tumenya aho turiho kwanza urakoze cyane Fine FM ala Hello Fine FM Yaramutse neza Yaramutse neza Yego ninde tuvuganuraga na hehe Nakimana Samuel ndi burasirazuba ku murenge wa Nasha Yego Mbese uwo mugabo buriya Mhm Urebye ubundi ushishoze rwose nawe baze ku muntu ubyaye inshuro 8 Mhm akafite umugore na urebe rwose uburyo umuntu agomba kuba abana n'umugore yizeranye bakagira igihe cyo gusezerana bakagira igihe cyo kubyarana abana 8 bose n'ukuri nta rwikekwe ruba ruri hagati y'umugore n'umugabo baba bamaze kwizerana urebye n'uruhare runini ku bagabo n'abagore nanjye ndubatse yego ubu mfite icyangombwa mfite isambu naguze 2017 yego ariko ndakubwiza ukuri kwizerana kwanjye n'umugore n'abana dufitanye nizera ko umugore wanjye ari ubaguru rwanjye nta kibazo na kimwe namugiraho ariko wumve ko hari n'ibyangombwa bimwe na bimwe kandi yanditsweho nanjye ntaza n'umusimbura inyuma ye ariko kubera ko njye maze kwizera kumva ko umugore dusazanye n'ubundi nta bindi bintu yankorera bibi icyo kizere ndagifite nzi ko iteka n'iteka ndi kumwe n'umugore wanjye nta kibi namugirira nawe nta kibi yangirira urakoze cyane kuvuga rero ngo umugore wenda agashobora ngo umugabo yagize uburangare bwo kuba atarakurikiranye ibyangombwa rero ko bimwanditseho ntabwo yari azi ko izo ngaruka zishobora kubaho yego ariko nk'uko amategeko agena abigennye akashishoza akareba rwose wasanga uwo mugabo nawe yararenganye akagombye kugira icyo yabo oya urukiko buriya ikibazo ni cya kindi nk'abantu basezeranye byemewe n'amategeko umugore arifasha agurisha umutungo ariko nanone ibyiza yego
sorry uranyanganira gatoya ikiza nanone nuko umugabo yavuze ati uyu mutungo wose yawanditse kubana yaguze mandi maza byandika kubana nabyo ni byiza kuba taragenga yagenda wenda mu bandi bagabo cyangwa ayakoresha ibindi nabyo ni byiza yego kuwandika abana nabyo byaba byiza kuba ko nundi bakorera abana babo eh ubwo nibategereze iby'inyiko zizakora ariko ibyerekanye kuvanga umugabo ngo yaragize yagize uburangare ntago ari uburangare n'ukwizerana n'ukwizerana n'ukuri urakoze cyane reka tugarure gatoya Muhizi Fidel ku murongo wacu wa telefone kuko atubwiye nimba amakuru yatubwiye kuko nimba yo ayizeye ko umugore kuko bagana Muhizi Fidel Karame yego hariyo batubwiye yuko umugore ngo amafaranga ngo yajya akaguramo ahandi hantu akabyandikaho abana byaba ari byo imakuru yafite neza ijana ku ijana ndayafite neza ko umuhungu wanjye mukuru magaze Fidel ni wabimbwiye arambwira ati muzee ni ati twirukaga nyuma y'umuyaga kubera iki ati amafaranga yarabikujwe kera oya nakubajije ngo ari amafaranga amaze kuyabikuza nyine ngo yaguzemo ahandi hantu abihabana munyakabanda amazu yanditseho nde handikaho abana saba umwe abyaranye se nabo twabyaranye oh anabyo nta kibazo nabo twabyaranye nyine nabyo nta kibazo yego aho ngana nabyo nta kibazo nimba byanditse kubana no muri mahere kabambiye ngo nibayagwe baranamubwiye ati se ko wafashe umutungo w'umugabo mwasezeranye ukawikurona ukawumukuraho uyu mu mugabo abo bana ko ari abasore bashatse abagore ntabwo bavanga umutungo cyane ngo ibyo nta kibazo ngo ni abana banjye sawa nacyo urakoze cyane bwana Muhizi Fidel ekuri tubicano abona ko tubino naho muraza kumitana ni ntasomwe tumwe bwa mukize lavi hano harwana tubutumwa ka musome ni huse cyane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ati umva muvandimwe ati icyo kibazo kiragoye igitumye gitumye mvuga uzise wabona uwo mugore haragiye kwandika icyangombwa bakamwaka attestation de mariage akabona bimugoye yarangiza agahitamo kwiyandikishaho wenyine adashyizeho umugabo yitwa Sifa kuri YouTube channel twagiye ati utubari no gutuza cyaha Jean Bosco Harerimana ati uwo mugabo yitabaze ribu atangikire Gonzanzimana Samuel bonjour monsieur tonto uwo mugabo mu mufuce pe yararenganye ati ni Samuel undi ati ni tonto twarahabaye hatabayeho kuba barafashe inguzanyo umugore akaba yari yishyuye undi ati ni atari kabisa uyu mudamu ko numva atoroshyera ati mu muvuga nire uyu mugabo amafaranga aravuna wango ati amafaranga nago kuyahiga byoroha nitwa Erast Ndumunyonzi ukorera hari ya Komorindi ku isoko undi kubundi butumwa ndore nsabimana ati Mr. Tonto butumwa ni bwinshi Samu Temazi ati Tonto ni Obedi Gasaza ati DJ Nyagatare ati tebagwe dukunda uburyo uba duteguriye ikiganiro gusa mfite ikibazo cy'abantu bata abana bakabaha abamotari babajyana mu buyobozi abukanga ubu ndi mujya mwandika ubutumwa mutuje kuri TV channel Tonto uyu muntu w'igicumbi rutare nabubonye yitwa Hatanga Imana Valence usabye Imana Jean Paul atari yari yaciye kure ati isobanura kare ati yabaje kwisobanura kare so okay so reka mbashimire cyane mbabwire ngo nakagaruka magnifi Deka nsoreze ku rubyiruko muri iyi minsi namwe ariko izimano zanyo kwa perezida puri kuzishyira kuri YouTube channel code 50
nabonye ubutumwa bwawe usabye imana Jean Paul nakubonye hatanga imana Valence nabonye ubutumwa bwawe uwitwa Rwamugenza ati yewe ubu bari bwo ni ikibazo gikomeye uwitwa God Star Forum nawe ubutumwa bwawe nabonye Samuel Jean nabonye Michel Niyo Rukundo ubutumwa bwawe nabonye kuri TV channel uwitwa Michel Niyo Rukundo nabonye Afro Genuine ubutumwa bwawe kuri TV channel nabonye so rekurubyiruko rero ibintu bijyanye nibintu muri iyi minsi musigaye mwarihaye ibintu bijyanye no kuramya ubukene rwose ubukene mukaburamya mukagenda mukaramya so reka ahanga urubyiruko rw'u Rwanda rugizwe ni nabwo umubare muri nugize abanyarwanda reka izimano z'umukuru w'igihugu kuri tubicano magnifique zinkirireho zinkiraho bumwe ho gato yandaza nsezera azishira kuri video byakunda okay ntacyo birakunda magnifique okay reka ducangaha kugira ngo izimanuro tuzumve vuba reka mbasangize ikindi kintu hari ikintu rwose kibabaje nakimenye hanyuma nza no kukizana mu nama y'abaminisitiri ndababaza abaminisitiri bamwe barabizi naje kumenya ngo urubyiruko nkamwe bafashe inzira bagera ku bihumbi ngo ni ibintu kandi bibaho buri gihe ariko ni byiza ko ntangiye kuvuga ngo ni byiza ko ntabimenye iyo mbimenye akaremba narabihagaritse ntibikomeze kuba urubyiruko nkamwe mugafata iya mbere mukazinduka ukamara iminsi itatu mugenda n'amaguru ngo bagiye ahantu sinzi uko nabyita habonekewe cyangwa havye ariko hajyanye n'ubukene urabyumva hajyanye n'ubukene ni ukuvuga ko noneho mugezeho kuramenya ubukene umuntu akazindurwa no kujya njye nagira ngo niyo musenga niyo yaramute muba musaba ibyabateza imbere muba musaba ibyabakiza mukava mu bukene sibyo he niko byamera nta muntu waramye ubukene ntibibaho muzasubire ntimuzabire mwakoze ishyano ababikoze bakoze ishyano rwose nongera no kubyumva hari n'abanyuze ahandi ngo bagiye gusenga ubugendeza nzazana amakamyo mbashyiremo bose ngende mbafungira ahantu nzabarekura ari uko ubwo bukene bw'ibitekerezo bwabavuyeho urabyumva ntabwo abantu babaho muri iyi myaka muri iki kinyejana abantu uraramya ubukene cyangwa uraramya cyagira abantu abakene ntabwo abantu baba bari bazima ntibibaho ntibizasubire kuko nibyo bituma ibintu nk'ibyo nibyo byatuma nibyo bituma abanyafurika abanyarwanda duhora turahutse imbaraga dukoresha
zijya mu nzira itariyo abantu bakoresha imbaraga mu nzangano mu kwangiza gusa nuko kuramya ubukene ikizakubuza gusabiriza mu gitondo ni iki cyangwa igihugu cyawe gusabiriza kubera ko byagenze gutyo ni iki ikizabuza igihugu cyawe gusabiriza ni iki nuzaga gusabiriza nabyo twabisanzemo kindi kintu kiduha agaciro imico mibi rero Deka mbashimire cyane mbabwire ngo tuzasubira ku munsi w'ejo urubyiruko nyeka yuko mwumvisha imanozanya kwa Perezida Republika Rwanda Paul Kagame dushimire cyane magnifique wariri ku buhanga bw'ibyuma ndetse wadufashaga kuri TV channel kandi byagenze neza cyane dushimire namwe mwadutije amatwi yanyu mukatwumva dushimire buri mwe wese wadukurikiye kuri YouTube channel Fine TV Rwanda ndetse nawe wadukurikiranye kuri umukomero wacu wa FM kuri 93 n'icyo kimwe Fine FM radio ya mahitamo yawe dushimire watwandikiye ubutumwa wari we wese wadutije ngo twari turi kumwe na The Heritage of Life Company Limited imyanya ijana y'abasekirite irahari ndetse hari n'imyanya 15 bamaga kuza 97 97 87 08 07 97 87 08 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ibyiza byubakwa hirya no hino nk'imihanda